tunejejwe no kubasuhuza ndetse nanone no kubaha ikaze. Aha duhuriye ni ku buzima butoshye, tukaba rero tubaha ikaze muri iki kiganiro cy'aka kanya. Nk'uko bimumenyereye, tukaba tubagezaho ibiganiro birebana n'uko twafata neza ubuzima bwacu. Rero tukaba tubibutsa gukora subscribe ku batarakora subscribe, ni ukuvuga batariyandikisha, mwiyaboneshe vuba cyane kugira ngo ibi byigisho bijye bihita bibageraho ako kanya tukibishyira kuri YouTube. Biroroshye cyane, ni ugukanda kuri subscribe cyangwa se sabone, ubwo ni ukuvuga kuri ririya jambo riri mu ibara ritukura munsi ya video yawe ahagana iburyo. Nubirangiza rero cyangwa se niba warabirangije kera, ahasigaye ibuka gukora kuri share kugira ngo ubyoherereze n'abandi nabo ubibasangize. Turi kumwe rero muri iki kiganiro kigufi, ijwi ni rya Diogene Bikorimana, nk'uko mubizi nk'uko bisanzwe, aho duhuriye ni ku buzima butoshye. Turagira ngo rero tubazanire umuti utangaje cyane, udashobora gupfa kumva, udashobora gupfa kwiyumvisha, ndetse nanone utaruzi kandi ushobora kukubera igitangaza, haba kugutangaza kubwo kumva byonyine ndetse nanone no kuba wagukorera ibitangaza mu kugukiza indwara zawe, cyane cyane ya ndwara benshi bakunze gufatwa nayo bakiheba, ndetse banasanga n'abaganga bakababwira ko igisubizo kimwe rukumbi ari ukubabaga. Ni indwara yitwa Emoroyide cyangwa se Karizo, ubwo ni ryo zina izwiho. Iyi ndwara iterwa no kwipfundika kw'imitsi yo mu kibuno iba yarazibye, hanyuma ntibigitambukamo amaraso, ikipfundika hanyuma ikabyara utuntu tumeze nk'uturegeya dushobora gusohoka hanze cyangwa se tukabamo imbere muri rectum, hanyuma bikajya bibuza imyanda gusohoka hanze, ahubwo wajya kwituma ukumva urariwe cyane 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 ku buryo umuntu uyirwaye ashobora gutabaza ukagira ngo ahubwo baramuhitanye. Iyi ndwara rero ihangayikisha benshi, ndetse ihangayikishije benshi muri iyi si ya none, ikaba ari imwe mu ndwara zazahaje benshi z'ibyorezo. Hariho bamwe banayibana bakumva ko ntacyo bibabwiye, cyane cyane itarakomera, ariko nanone iyo imaze kubakomerana biba ikibazo, kuko no kwicara birakugora no gutambuka bikakunanira, ndetse kugira ngo uzashobore kugira icyo ukora bitewe n'uburibwe igutera biragoye mu by'ukuri. Iyi ndwara rero igikunda kenshi kuburirwa imiti n'abantu batabisobanukiwe, ariko ni kenshi twagiye tubabwira imiti itandukanye ushobora kwitabaza kugira ngo iyi ndwara ikuveho. Tubazaniye n'undi muti rero w'agatangaza ukomeye cyane, iyi ndwara Emoroyide Karizo. Hari imiti myinshi, ariko nanone turagira ngo tubabwire n'undi muti mwiza cyane ushobora no kuruta wenda niyo waba waruzi cyangwa se ukaba uruta n'indi waba warigeze ukoresha. Hari isabune dufite ahangaha, mukomeza kureba amashusho yayo. Iyi sabune ijya ikoreshwa mu kuvura Emoroyide, uretse kwikoreshwa no kuzibindi bintu cyangwa se kuzindi ndwara. Iyi sabune rero akaba ari kabuhariwe, akaba ari ingenzi cyane, ikaba ikora ibitangaza mu gukiza abantu barwaye Emoroyide kandi bidafashe igihe kirekire. Iyi sabune rero iyo umaze kuyibona, asigaye usobanurirwa n'umuganga wayikurangiye uko uzajya urayikoresha niba ufite ikibazo cya Emoroyide, uretse kwikora n'ibindi birumvikana nk'uko turaza kubibanyureramo muri magufi cyane. Iyi sabune ni sabune ikoze mu bintu bitandukanye, harimo nk'imizabibu, inzabibu mu yandi magambo, raisin cyangwa se grapes, ikaba ikoze mu buki, mu mavuta yera yo, ndetse n'ibindi n'ibindi. Hanyuma noneho rero iyi sabune ni ukuvuga ngo kuyivuza Emoroyide, hari n'izindi product, hari izindi produit ugomba gukoresha igihe nayo uri kuyikoresha, ariko noneho izi product nziza cyane zikoze mu buryo bw'umwimerere nk'uko isabune nayo ikoze mu buryo bw'umwimerere, ni ukuvuga ngo iyi sabune ntabwo yonona umubiri, ntabwo yangiza umubiri, ndetse na ya myanya imwe n'imwe utemererwa gukoreshaho isabune ushobora gukoresha iyi ngiyi ntigire icyo igutwara. Mu yandi magambo ni ya masabune yo mu bwoko bita savon alkala cyangwa se alkaline soap, ni ukuvuga aya masabune adafite ibintu bishobora kwangiza umubiri mu yandi magambo. Iyo rero urwaye Emoroyide urayikoresha, ariko noneho hakaba n'izindi product cyangwa se produit dushobora kukurangira, tukaba twanakurangira n'uburyo zibona birumvikana twazi kuzigezaho,
ubwo izo produits zo kugira ngo tukubwire ngo uzakoresha izi nizi zirahari nziza cyane, shobora kuba gukoresha produit imwe, produit ebyiri cyangwa se eshatu ukazi kombina n'iyi ngiyi isabune nyine mukomeza kureba. Ariko noneho tugena izo urakoresha bitewe n'uburwayi buherekeranije niyi emoroyide, kuko muzi neza ko abantu barwaye emoroyide zishobora kuba ziherekeranije wenda na constipation, kwa kunanirwa kwituma cyangwa se kwituma imatwe, cyangwa se zikaba ziri kumwe n'izindi ndwara z'amara, mara nawe akora neza, cyangwa se ukaba ufite ikibazo cy'ibisebe mu mara, cyangwa se nanone ukaba ufite ikibazo cya za hypertension ndetse n'ibindi bibazo na nk'uburwayi bw'igifu n'ubundi burwayi n'izindi n'izindi. Ubwo rero bitewe n'uburwayi bushobora kuba buherekeje izi emoroyide, hari wenda nka produit imwe cyangwa ebyiri ushobora gufatikanya n'iyi sabune, ariko noneho zishobora kwiyongera bitewe n'ibibazo bindi ushobora kuba ufite. Noneho rero emoroyide zikagenda burundu, ariko nanone za ndwara zindi zari kumwe na emoroyide icyo gihe nazo ntuzisigarane, ahubwo zose zikagenda nka nyomberi ugasigara uri umuntu muzima. Rero iyi sabune ushobora kuyitabaza no ku zindi ndwara zitandukanye cyangwa se ku bindi bibazo by'umubiri wawe, kuko iyi sabune irwanya ibyonnyi by'umubiri, hanyuma noneho rero ikaba irinda uruhu gusaza imburagihe, gusaza vuba by'umwihariko nko kurwanya n'iminkanyari. Kandi nanone akaba ari isabune ushobora kwifashisha by'umwihariko nka babandi bakunda kugira ibibara by'umubiri bishobora kuba byaratewe wenda n'inkovu z'uruheri yaba yararwaye, cyangwa se akaba ari ibyizanye bya bibara bidasanzwe biba ku mubiri, icyo gihe rero iyi sabune ibigufashamo noneho bigatuma ugira uruhu rwiza ruteye neza. Iyi sabune ntabwo igarukira aho gusa, kuko ituma amaraso atembera neza mu mitsi, ni ukuvuga ku bantu bakunda kuyikoresha bituma rero imitsi yaguka neza noneho ikagira elasticite, ni ukuvuga ngo kikwedura ku rugero rwiza, noneho rero bigatuma amaraso ashobora gutembera neza muri ya mitsi yawe. Ariko iyo umuntu afite iki kibazo nanone cy'imitsi ntabwo bigarukira aho gusa, kuko hari n'izindi product tumurangira noneho rero tukazimufasha no kuzibona, birumvikana izi product rero wazikoresha wifashishije n'isabune bigatuma amaraso yawe agenda neza mu mitsi. N'isabune rero ishobora kurwanya n'indwara z'uruhu, ubwo no kuvuga nk'indwara z'uruheri ndetse n'izindi zishobora kwibasira uruhu, nk'abantu bakunda kugira ikibazo cyo kugira uruhu rukunda gucuya cyangwa se kugaragaza umwera, iyi sabune irabafasha. Birumvikana hari n'ibindi bishobora kugendana ushobora gukoresha unywa, ni ukuvuga unyujije mu kanwa bikanyura imbere mu mubiri bigakora binyuze imbere mu mubiri n'isabune igaturuka inyuma, noneho rero bigahurizamo bigatuma uruhu rwawe ruba uruhu rwiza. Iyi sabune kandi nanone ikaba irwanya impumuro mbi y'umubiri, kuko hari abantu bajya bagira impumuro mbi y'imibiri yabo nta mpamvu cyangwa se n'impamvu zikaba zihari, ubwo rero irabafasha cyane. Ikindi ikora ni ugutera uruhu kurabagirana rukaba rwiza, kandi noneho ikarugarurira itoto, ni ukuvuga umubiri wawe ukagira itoto ryiza rizima, bigatuma rero umererwa neza cyane bitewe n'uko uruhu rwawe rumerewe neza. Rero abantu bakunda kugira uruhu rumeze neza bya bindi bamwe bajya bakunda kwita ngo ni police, agahumbe se keza kanyerera ku mubiri kadakorwaho ngo wumve bimeze nk'amagaragamba cyangwa se bya bintu biba bishinyitse bimeze nk'ibyifi cyangwa se ikindi kintu gifite uruhu rukanyaraye cyane, oya, ahubwo umuntu ukoresha isabune bituma agira uruhu rwiza cyane runyerera rurabagirana, kandi noneho rutamusaba gukoresha amavuta y'umurengera kugira ngo rukunde rworohe, ni ukuvuga ngo yoroshya uruhu mu yandi magambo. Kandi mwumvise ko ikora n'ibindi byinshi cyane, nubwo muri aka kanya twari tuyibazaniye tuyibabwiraho kugira ngo mubone uko mujya muyikoresha cyane cyane kwivura mu kwivura emoroyide cyangwa se indwara ya karizo, kuko ari indwara y'icyorezo kuri benshi. Ikindi nanone twababwira ko iyi sabune ikorwa mu buryo bw'umwimerere, ntabwo ishyirwamo produit chimique cyangwa se chemical products, ubwo ntabwo zishyirwamo nyine izi produit chimique, bigatuma rero iba ari sabune y'umwimerere kandi ikaba ikoranwa ikoranabuhanga rihanitse cyane. Ubwo rero iyi ni sabune nziza cyane
tubarangiye kandi noneho rero ubwo tukaba twakomeza tubabwira tuti udukeneye uwumva adukeneye ni uguhamagara cyangwa se akaba yatwandikira watwandikira kuri message ya telefone isanzwe cyangwa se ukaba watwandikira kuri WhatsApp ni ugukoresha iyi nimero mba ni plus cyangwa se plus 257 7 835 1076 76 plus 257 7 835 1076 76 ubwo birumvikana ko abantu bari mu Rwanda bo kushyiraho kari akamenyetso kateranya 25 ko si ngombwa ariko nagashyizeho nabyo nta nicyo bitwaye rero tukaba twakomeza kubabwira tuti mube hafi ahangaha ku buzima butoshye nimukave mujye muhahora kugira ngo dukomeze tubagezeho ibi byiza tubasangize kuri ibi byiza tubasangize kuri zinama z'ubuzima izi nama zo kubungabunga ubuzima bwacu ibi byiza tuba twakoreye ubushakashatsi ndetse tuba twagejejweho n'abashakashatsi bakomeye cyane ba mbere ku isi abadokter abahanga mu by'ubuzima ba mbere ku isi bamara kubikora ubushakashatsi no kubindushyirira ahabona ubwo rero bitewe n'uko tuba wenda hari abo twatanze kubimenya icyo gihe biba byiza ko tubishyira ahabona tubishyira ahagaragara ntitubyihererane kugira ngo namwe tubibasangizeho niyo mpamvu tunabasaba ngo namwe nimukabyihererane mujye mugira umwete wo kubigeza no kubandi nyabuneka kugira ngo nabo baronke kuri ayo mahirwe rero tubifurije amahoro n'abamahirwe tubifurije isha tubifurije kuronka mukomeze mubane natwe hano ku buzima butoshye kandi noneho uwiteka akomeza abane namwe mwese murakoze murakarama uwiteka abarinde UBTV ubuzima butoshye.